Ikibaya cy'inyanja y'urukundo, ikibaya kibitse zahabu, ikibaya kibitse ibyishimo, ikibaya batinya gucamo, ikibaya nambuka ntazi amaherezo. Ikibaya kirekire amaso adaheza, ikibaya bambuka birahira, ikibaya bogoga bakaruha, ninde musare utakwirahira, uwo ruhinduka bitewe n'abakwambuka. Ikibaya bambuka birahira, uroye nabo warahapfira, uroye neza abona ubutaka, uroye nabo akabona inyanja, ikibaya gihinduka bitewe n'abacyambuka. Ikibaya cy'inyanja y'urukundo, ukwisukira atora gahunda, akemera gusiga ibyo akunda, gakurikira ibyishimo byawe, ikibaya gituma biyibagirwa. Ikibaya ndeba ntaheza, nkwisukiriye naba ndenzwe, ubugira kabiri niyahuye mu rukundo rw'urujijisho, abambutse batabasha gusobanura. Mu rukundo bisaba intego, mu rukundo hakaba imitego, mu rukundo nta kiruhuko, urubayemo wese ntabona, uwigize indeberezi yarwo, ntibwacya kabiri ururimo. Abatsinze uru rugendo ni benshi, ariko inkombe yarwo irariza benshi, mfite ubwoba bwo kwambuka, ngo ndore ibyo byiza bandusha, biteye ubwoba bihabera. Ikibaya cy'inyanja y'urukundo, kuki uhinduka bitewe n'abakwambuka, abishushanya bigira abasare, bakambutsa umuntu bagera rwagati, bakaroha, utazi koga wese ntiyibukwe. Wishora mu rukundo uzi ko wikwije ibisabwa, bakakwambutsa mu bwato bwuzuye abandi bose wowe utendetse, ukarwara urukeba utaratera umutaro. Abakomerekeye muri iki kibaya, inkovu ziba zivirirana ishavu, nta muvuzi ubasha kubavura, bakomeza kurongorwa n'ishavu, barushyuwe akavuna ntawe ubumva. Abenshi urukundo barugize bizinesi, urwishoyemo adafite igishoro, uwo bamusheta nk'ikarita, gusa ntabara niwe cyondi, aba yahinduwe zezenge ntawe umutekereza. Niba urukundo rutagurwa, gafifu utagira n'ikofi, ujugunywa nk'imyanda mu ngarani, ngo nta kofi nta rukundo, nkaho rubarwa nk'inoti. Amarira y'ababirwaniramo, rwa rukundo rukendereye, ngo kirazira kwiyunga, ni pasu bagacukubiri, buri wese afitiye nkuru. Ninde uzana amakosa niba urukundo bajya inama, ko bose basohoka barira, buri wese afitiye nkuru, ninde ubateye uwo muhengeri muri iyo nyanja y'urukundo. Ikibaya gitinyitse cyane, watwaye benshi bazize kutamenya, bishora mu rukundo badashishoje, ujyanye umwe akarohora undi, akabatwara na bombi, kandi nta bihanga bibiri mu nkono imwe. Ikibaya cy'inyanja y'urukundo, ikibaya gitwara umutima, ugacurama wese ngo uranyuzwe, ugacya mutana nk'abadikanyije, mugahisha ibimenyetso muca amafoto. Hakaba ababijyamo bikinira, ugacya bahuza n'abadakina, agatima bakagakina badunda, ibikomere bigasarika umutima, umuziranenge bugacyarira. Ikibaya cy'inyanja y'urukundo, ese iyo niyo nyiturano, woshya benshi ngo bagezeyo, ugacya baduha amatangazo kuri murandasi n'imyanzuro. Ikibaya cy'inyanja y'urukundo, natwe tuti mugereye amahoro, ugacya bashaka gatanya, buri wese afite ibye birego, twabuze imvano yabyo, ni ikibazo ku rubyiruko, dufite ubwoba bwo kubijyamo. Mpitemo gukundana mfireyo cyangwa mbireke ngumaho, abacuranga n'ibiveyo, bati wabaye ikigwari, nkaho kubijyamo ejo nkabivamo, aribwo butwari bukwiye. Burya iribambye ijabiro, rimenywa n'abaramyi, nzajyayo. Sinzita ku bicantege, nzagenda mfite intego, wenda sinzagwa mu mutego. Uwo ni wo muteguro wanjye, uwo tujyana sinzi ibye, gusa biraba ibyuya, naruhama ntukine. Ikibaya cy'inyanja y'urukundo, ntegereza ntago ntinda, umwanzuro wanjye n'uwo. Ngiye mu rukundo, nambuka iki kibaya gisa n'inyanja, nzababwira iby'urwo rugendo, nindohama kandi nzaba njyanye amatsiko y'ibibera kuri icyo kirwa cy'abatsinze uru rugendo. Mu rukundo ntibakina, narohama.